umukobwa ati ndagukunze byanga bikunze mbanguze matera nshyashya mbanguze inkweto mbanguze amasafuriya amabasi nk'umuntu ugiye kuronga n'ibitenge umwana ngetse iminwa yenda bati mwati ngenda gutabira ndagasinye nta kigenda nzaiza mutamire mara kutamira nco migenda cyane Nera mutamira nka kandi garukira na mukuru uratamira rasta n'urukundo mani nusanga umuntu afite ikibazo nkari afite ikibazo yenda hari inzara cyangwa se yagize yahuye n'ikindi kibazo yego safati ku muntu rero ufite amafaranga ariko nubwo afite amafaranga 200 yego wamuhamije anavuga ati je mfite inzara ukamuha ufata amafaranga ufite 200 ukamuha ati genda ubyirinda se hari ko pangara uzuko direde zakubera ntabwo zambera serious ntabwo zambera gaske ntabwo zambera ndagaske ahubwo zikugana ko nawe uhanagura wose bakanyita makangu utazigira amakangu uzima njye mfite n'agasatsi keza mani uzima byavamo se karaforumye gutya karaforumye we direde wazizaga kuri sekanta abakobwa barahagarara twongeye kugusuhuza wowe ukurikirana Daily Dits official umunsi ku wundi. Uyu munsi ni ibitangaza kuri kamera zacu za Daily Dits kabisa, ni igitangaza. Umusaza ni wane umeze neza yari n'amahoro. Twakiriye umusaza uyu munsi, we aratandukanye. Ubundi twajyaga tuzana abasaza bamwe ugasanga baricaye nyine barigonze bari pose, ariko umusaza atubwiye isomo mu kanya ati kwishima. Ikindi cya mbere ni ambiance ku myaka ingahe? Senkani 5 wabikeka se barabu ntabwo barabu ariko ndabyemera cyane kabisa. Urantuka buri icyizere, iyo ubuze icyizere birapfa. Turakwakiriye kabisa, turakwakiriye mu kiganiro cyacu. Tuba tugiye kumena habiri. Ni cheers nari yaje kabisa. Tukwakira rero hano uhisange mu rugo, uhishime nicyo dushaka kabisa. Nanjye nta nomwe amazina tutangira y'amazina banyita, ubundi bakoze kunyita makango, kandi ngo ni rasita, ariko undi zina ryanjye kavukire amazina ko yari menshi. Ni Pangrasi Semugabo. Pangrasi Semugabo bya papa na mama. Ntibigeze umuhanda? Oya. Ntibigeze ubyifuza? Nyine kubyifuza nabyifuza gusiga ubushobozi bukeya, ariko nabyo ndako bijyamo. Kuririmba nanze kuririmba nani. Wakundaga izi ndirimbo? Urabona hano muri Facebook, buriya indirimbo zizamo, nanjye nkumva iyo nkayishyiramo, mbega namara kuyishyiramo kwa kuri baba barekuye imiziki, nanjye nkaba nayikurikirana aho ngaho. Ariko iyo ntayo miziki hari ntabwo nashobora kuzikurikirana. Reka wowe nyine ubwo mu kuvuga umuziki w'injoyinga uko bari gucuranga ndanawukurikirana neza bien, biragaragara uko ugaragara kabisa. Birasa nkaho uri umuntu ukunda kabisa ntaribi. Ku myaka 55 uturutse he, mu kahe gace? Tukandi Kigali buriya baravuga ngo ni amahanga. Duhuriyemo turi benshi. Ukabuvuye iwacu mu rugo nahaganaye cyangwa ubu ni mu karere ka Rusizi. Akira dusuhuza abantu bose bari kabisa Rusizi. Hari umuntu wifuza se ko watera pisi Rusizi? Yenda se nasuhuza, ariko bose ari abakene iki bose ba Babylone n'abari z'umugi nawe n'abakene, ariko numva ngo bagezemo hano bagakerebura. Ni abandi umujyi baba bawuzi, barawuzi, ariko ntabwo ari bose. Nk'ubu nafite umudamu wanjye nawe twashakanye, twambikana n'impeta gutya neza ari igikunda mvura, twambikana impeta, turashingirwa mu bito bya Pentecote. Ubukwe buba bwiza cyane, ariko haje kuzamo akantu nyine turashwana. Umugore igihe mwanzi uravuga ati shwe, twamara imyaka 5 tutari twabyana, ndamuyobye ndigendeye. 5 nimwe twavugaga ndamuyobye. Reka yari Babylone. Ariko abo cyari ikibazo gihora mukundaga? Naramukundaga bikagenda bitese n'umutungo wari we pe.
uwo mwabagamo yarangize byarangiye ko naje kuzana ndafase ngiye kuzapfa ntabyaye. Mbese yari yarakurongoye? Yari yarandongoye. Yari yarandongoye ndagaswingiri. Nifata umwana. Ndabyumva. Wewe wakubitanye nawe afite ibintu. Nakubitanye nawe afite amafaranga, afite amasambu. Nawe ndafata ntabwo twandagasa. Ati ngomba kumufata. Ndagenda maze kwinjira mu kinyi amaze kumfatisha amaze kushyira reyare. Ndafata ndakwemerera byanga bikunda. Imyaka 5 ngo pa. Imyaka 5 mbonye bitava muri abateka nizi kiganisha kirindi baby. Ngeze kiganisha niko kuza se. Icyo gihe cyane. Niyo nageze i Kigali ndabaza ndifata kabisa maze kwifata neza cyane nk'imyaka nawe nigeze nko kuri 7 nibwo nabonye kwiyongoza umugore ndabatekaza n'umugore twaturabye no nabwo baranyogera muko he gace karuka hano muri Afrika mbese wowe yambutse wararongowe wanga umugore nawe aho urongoreye arakwanga cyane ibintu nimagirirane ntagaru ariko nanu waremama ngaruke naramwangiye wowe isumu uwa mbere twambikanye impeta ukamugati wapi wakabiri se mwigeze mwambika wakana gutwambika ishwi ariko rimwe na rimwe hari igihugu umuntu afata umwanzuro ariko rimwe na rimwe ukwiye ntabwo umwanzuro yafasha ari umubi gute nubwo yamusize barambikanye impeta ariko bari bashakanye imyaka 5 batagira akantu umugabo ati ngo twabyaranye rero nubwo ufite nimezina ndamutse mpamagaye yataza kunsura nta ndiri akakugeraho angera ko kaya kana afite undi mugabo bafitanye abana se bafitanye umwana Pangara bafitanye abana babiri Pangara zashobora kuba atoroshye muri kiriya gikorwa banzanye nambaze ndazifite hano ndazifite kabisa uburi nazo unaziciciye muri zitazicama ku kanya nkamwe ati ese ufite gahunda ati mfite gahunda ese abana bameze ufite abana barawe no akundu nyine we no kumubwira nyakambye ikibazo cy'abana kuntu bimeze se ko abana ntadufaranga bari kukubwira urabyumva nyine nta twenda bafite ko kwambara nta twenda bafite ko kwambara nkabe ati ese ubundi wagiye ujyamwe n'iki ukahita umubaza garura ibintu wajyanye ubigarure usi twaje tubare ndano aramusamye ko ufite mani 200,000 yahita atera bakataza mwana mbese we yaragusahuye yarasahura agiye umukobwa ari mwiza yari mwiza nabyumva namukara mu karitsiye akora akazi ka karyaza uravuga uramuteturura naye nakoraga mu ruganda no ipfa rw'amandazi n'imikati n'amasambusa na capati nshinzwe kugemurira kuri Medi umukobwa ati ndagukunze byanga bikunze mbanguze matera nshyashya mbanguze inkweto mbanguze amasafuriya amabasi nk'umuntu ugiye kuronka n'ibitenge umwana nyese iminwa yari avati mwati ngenda gutamira ndagasinye yakaretse ibintu uti ndagutamira iki kintu cyakwibuje kuri umukobwa ukavuga ati ntabwo ndi bugusige karanyemeje mwana cyangwa kari keza yitwa Solange akayandi burya wumva ya Solange wata umwana we gutyo nyine ni nkuru simwe indirimbo nyine Solange we ngo yagiye kwa Korode kumusura agenda beki wabo ngo ararwaye ya ambassadors ndayibuka indirimbo ushobora kuba ikuze ndayizi je bandi ndayikurikira bira ko Solange ariko Solange ubanza icyo mukunda cyamukunda n'ubu nanubu bishobotse kagabo none namukuru we noneho utuye nahangaha yambe ati sundi ujya kujyana muri umuna wanjye yuze ko anyijyane ntuzifite igihe kibazo wagiyeyo nawe arambye ati njyane naye hafata mwati mwese kuva muri muvukamwe ubwo ni byaranze ngo nta kigenda nza mutamire mara kugutamira nicyo nigenda Dera mutamira mwana atanigarukira nta namukuru uratamira bamwita Pangras ariko benshi bamwize kuri Rasta cya makangu na makangu no makangu ni kuri Facebook makangu ni masoro makangu ni kiduruduru buriya rero twagize amahirwe yo kuganira n'umuntu mukuru tumubaza utubazo tumwe na tumwe ugomba kutubwira kandi ukadusobanurira neza ko n'inama zawe buriya abantu baba bari kureba video nabo baba bari kwiga no bawe no kwiga kandi umuntu kandi abari mu kiganiro cyiza cyane mo n'inyungu ntabwo akora ubusa ikibazo cyanjye kiragira ngo wageze mu myaka
ngubu ugeze 55. Wanyuze mu myaka ya 23. adolescent Ngiye nyine ureba umurimo mbega. yego. Ni ikihe kintu cyakugoye muri iyo myaka ukavuga ati iyi myaka sinayikumbura? Igihe ikintu cyaje kuza kungora cyane ngiye nabanje no kureba abatipe twiganye mu mwaka wa 7 sintuka mu wambe kugera mu mwaka wa 7. Yego, gerageza rero muri kamera. Ikintu cyambabaje igihe kimwe ni kimwe, hari mubyara wanjye yitwaga Yurida, urumva yigaga hariya ku Gisenyi kuri ADPR. Yego. Umwana azamurira guturuka muri segonderi kuva mu wa 2 kugeza mu wa 6. Uramurihirira? Ndamuhirira amashuri ariko ararangiza. Noneho rero murihiriye 94 abarahunze aragiye muri Central Africa aragiye ashaka umugabo. Noneho umusaza we umukobwa, umusaza wari utuye aho ngaho Cyangugu aza Yurida ayoheza amafaranga ati ngiye ngiye kuza amafaranga Pankarasi niwe wandihirira amashuri ariko ndiga ndarangiza ngiye kujya muhereza amafaranga. Akayashyira kuri musaza we. Musaza we nawe nitwaje ikintu tuvugana, urumva iki kintu cyarambabaje cyane. Musaza wawe cyangwa se gahinda abaje kubaka no ku Muhima baratuye na n'uyo mugeze yitwa Karimba arambye ati uzashaka inome za mushiki wanjye ntabwo nzizi sinanazibona ariko ndamutse nzivumbe nkazibona ubu nkazibona aracyari agaramanuka se aroheza amafaranga akajya kuri musaza we najya kuri musaza we nanone nta nomero zagira n'ubu ngubu akazi ni fite bamwitande mushiki wa ni umubyara wanjye se umukobwa yitwaga Yurida. Bibaye byiza ko wenda byanamugeraho abyumve uri guhohoterwa nanone ikizindi z'umutipe w'umurundi wabaga no muri Afrika urumva ko arahimana zifitanga aba muri Amerika. Yamete icyaza gihura nacyo uzajya umukiriye yego kugira ngo muhamagare birangora nanone. Maze imyaka ingahe muri Kigali? Ndamutse muhamagaye na 25 yatanyereza ku kanya. Ubu umaze imyaka ingahe? Jesi Kigali ni myinshi cyangeze muri 30. Ubu ngubu neza ukawikubisemo nkabandi yujuje neza. Ni inama wagira umuntu ubaye Kigali imyaka mikeya wakoresheje irihe banga? Ibyari bya mbere ntabwo ari by'umwana. Ubu byarahindutse. Kigali yarahindutse. Mbere nta muntu wambaraga ubusa i Kigali urumva, ariko urabona umukobwa ukabona ni makangu neza yakumi kariso neza yahenuye yakubisana nawe wambaye akaba tunaga umukobwa ati ahubwo abakobwa bameze nshaka kubambara ibintu bigera hasi ahubwo akasigaye bambara bwa mini ntanagutera irari nta n'icyo ari bukumarire cyaheze kire ko ufite mani ufite amafaranga aho mwavugana kabisa ariko utayafite ndagaso kera byabagendekeraga biteze kera bwo nabwo byanaturushaga mwana kera se byo byaragoraga buriya wamubazaga izina nawe akakubaza izina kumvikana mukaganira bisa n'ibya Kinyarwanda niba ushaka kugira ngo mutete muzabane nuko ntabwo wamuteta kugira ngo musambane yari ibyo byazaga ku ruhande yego ariko yamubwira ati ndashaka ko tubara bitewe nuko akuzi nawe umuzi byahitaga nose no kuvuga ko utakorwaga ntabwo watameraga ntabwo ari cyane ntabwo byari cyane kuko ubu ngubu bisa nkaho byiyongera kubera ubwo byabaye irabo ni iterambere byabaye irabo birumvikana. Ngiye nkagira ikindi kibazo rero wagiye gutereta sibyo? Buriya hari abantu benshi bagorwa cyane no gutereta ibyo ndabizi. hari ibanga ufite ryihariye wowe uvuga uti ngiyeyo ngiye umurongo wanjye aba ari uyu nsatiriye baby hariya ndabibonye hariya iriwane ugiye kwangaja gute ubundi we umukobwa nka hariya yego ukamwitegeza ukamushonera ukabona wamushonye neza ukagenda ukamusuhuza akakwemerera ukamusuhuza akakwemerera baby bitese izina rya kari kubwira nawe ukarimusobanurira ese baby kombora kukunzi ko ntari ariko shaka igihe uramutse imbere umwana mwiza ushobora kukubakira taje mu ijuru ukayibona ukambera ururabo ukambera teremusi ukambera firigo ukambera umusego ukambera umusego nanjye nkakubera ururabo cyane n'isamake mu mazi uremera
tubijyamo umukobwa yakumva iyo mitoma 12 kandi njye mwana agiye bahita bakanga urumva yewe uporono nka 12 ubutera bitewe n'ukuntu mbonye tukabana neza umwana yakumva umushyize mu bitabo akumva aremeye yahiye umwana akavuga ati mwana ati ndemeye mguye muri zaburi ndabyemeye ati tugende akagwa muri zaburi ubwo kugwa muri zaburi ni gute? Muri zaburi aba yemeye kujya mu rugo, aba yemeye kuza kukureba. Zaburi nshya se ugwa muri zaburi cyangwa Yeremiya icyo bita kwanga wamuteye amasomo umwana akemera nta nishobora kumugutwara kirazira nese rankunda ko tukumeje bo hari benshi yacitse hari hakurya bati mwati giye makangu genda mwemera akundwa n'abana benshi cyane nanjye ndeme ndambuse Beteli ndeme ndambuse muri Avega ko yaje kandi buri musaza kunsura nkunda n'abajene kuko nandi umujene ngo ntugasaze ngo urishema rishengura iyo ndirimbo urayizi ngo ntugasaze urishema rishengura ntugasaze urishigisha bishanga ntabwo wigera gunganya intwari bitwaje yes ziko koko ari umuhanzi yewe umwana iyi ndirimbo ariko ubundi hari imyaka ya kera ujye kumva imyaka ya kera ziriya ndirimbo za kera zari nziza zarabwirizaga cyane n'akahe kandi uzi akahe karirimbo kandi karirimbo kandi wavuga ngo reka turebera indirimbo ya kera utangaga message ukavuga ati iyi ngiyi nayumva umunsi wose kabisa yera abagabo b'imitwe urayizi amakosa nayawe mugenzi sinayihanganira bugiye iwanyu nzagutuma nawe mugenzi nawe na data nzakwitura iki iyo ndibona no kumva nayozi kugakubita neza ari kuri podium yumva ndagitari yikubitiye inyuma mu bitugu kandi keza cyane mwana we ako karirimbo ndirimbo nyene no bwa mbere nyumvisha ngo nzagutuma iyo ndirimbo se ubundi yari wowe yari utangiye message yari yandera nge message ndi kumva itanga iyo umwana kunaniwe kugira ngo mushwane n'abagiye iwabo ubu bitekerezaho niwumva nta kibazo uzagutuma agaruka ndirimbo irimo message ikomeye cyane amakosa nayawe mugenzi sinayihanganira bugiye iwanyu nzagutumaho nawe mugenzi nawe na data nzakwitura kari mukagisha kameze neza gafite injyana nziza mu bigaragara yuko yagakurikiranye amagambo arayibuka akahita yaririmba kabisa ariko ngo wigeze kuba rasta nabaye ko yakona afite ubuceri bukiya bunkamanye nyine nibera babisi nta kuri bizini nzo kamubaza ikibazo kimwe ngiye ariko namwe cyane yanyanida rasta shira no iki kibazo kimwe nibaza ujya guhitamo kuba rasta niki kintu washaka ubundi rasta bisobanura ikintu cyitwa urukundo niba usanze umuntu wamuhohotera hariya urahagarara ariko wajyageje ukareba hano ubaze ikibazo afite urumva niba usanze we bamuhohotera ugomba guhagarara ukavuga ati uyu muntu bimeze biti yego ntagomba guhohoterwa mu myihorere rasta nkunda gakorana urukundo rasta n'urukundo mani nusanga umuntu afite ikibazo nk'ariya afite ikibazo yenda hari inzara cyangwa se yahuye n'ikindi kibazo yego safati ku muntu rero ufite amafaranga ariko nubwo afite amafaranga 200 yego wamuhamije navuga ati je mfite inzara ukamuha ufata amafaranga ufite 200 ukamuha ati genda ubyirinda se hari icyo rasta bivuze rero hari ukuntu mbona abarasta bafatwa abarasta bubu ngubu abenshi n'abarasta ko benshi n'aba Babylon
nuko usanga ari rasta afite nuko usanga ari amaderede ari amaderede ariko ntazi icyo bisobanuye ntazi icyo bisobanuye cyane ni ukuvuga ngo afite iyo misatsi ariko ntazi ikintu bisobanuye ni ukugera mu mwana amaderede y'ikaragamba azunguza kandi urakutana mu kabari nimukutana mu kabari wasa mu kabari amuhohotera usanga atangiye ararwara ubundi hari rasta uhohotera umuntu kare taruye nawe rasta ahorana urukundo cyuta rasta never die never conquer no was no problems come today donne grande puissance papa seigneur de Pakistan Israël eshaje tinse eshaje karabasti kuri wa majuru wa Canada daimane ni rasta mwana nako yageze kujya nkora n'amafaranga ariko mbivamo wari rasta nyawe ngiye hari ibyo nagomba kukwereka yatubwiye ngo ntago ajya akunda kwiyogoshesha hafata isigara ingiyi kayikuramo amafaranga kandi ukagenda aho ugeze bakakwemera uriya mu isigara ayikuyemo ata amafaranga bikagucanga bikakwemera umaze imyaka ngo rira ugafata umuneke yunguye nkakwereka ukuntu ubyazamo umusaruro ukabona amafaranga mu bantu nk'aba ngaba batereka bati genda afata isigara ingiyi ubu turi kumwe ikirongozi wanjye ipaki y'itabi isigara imwe kuri minota ya 5 minota ya 5 y'umunsi noneho babireba bakabati nta muri ganje ntabwo bibaho biba isigara ingiyi ushobora kuyibyaza amafaranga soma rikomeye kandi ku mafaranga make y'ubutanga ataravuga ikivugo cy'abarasta yari yagisoje nyine gera ari rasta nyine ubushushe ibyangombwa iki tuma bari gutaka rasta aho najya nasanga ahantu habereye nabyo ati isigara y'ingiyi ko ushobora kwikuramo amafaranga isigara y'ingiyi yo ku bakanyukwemo amafaranga nkayivugira amagambo nyuma kwivugira amagambo ajya kora kwa ntabwo n'ita icyo gihe na n'ubwo nyine nabise ko genda nabivuye ukafata umuneke yunguye ukavugira amagambo utari ugasanga wicagaguye imbere hose ugasanga wicagaguye amagambo wavuze ku myizerere y'abarasta se ituma ibyo bintu bibaho byari ibanga nyine byari ibanga kandi n'undi acyabizi se ko genda bivuyemo nyine warahagaritse ase wakomeza ukabarasta ikibazo nta n'ubu ndamutse bishatse ntabikora ariko sinabikora kubera iki abantu akora amafaranga ndabyumva ugomba kwirinda umutekano wawe bakubaza kijya mbere cyane ariko nibyo ugomba wabikoze wabitangiye uburetse kuba rasta mwanitse kuba rasta akora cyari we ku mutima urabwira iki rero abantu bigira abarasta ariko Babylon nyine badakurikira amategeko y'abarasta amategeko y'abarasta mu kinyarwanda ubundi nayaye hari abantu batanayazi kubangamira umuntu uwo ari we wese ni ikosa umuntu arengana murenganure utamurenganuye icyo ni ikosa kandi ngo yitwa rasta icyo bita urukundo rasta ntabwo arwana rasta ntavuga nabi ese icyo gihe uri umurasta wari ufite amadrede nawe ufite amadrede hano muri Afrika hano ku buryo n'umugore urabona hano kuri busheri hari umufande hari umupolisi w'umudamu n'umugabo w'umupolisi banyirukanseho kandi nkora ku gipangu kimwe kugeza ubwo umugore yanyirukanseho tujyana kwa hariya kwa pisi ndashaka uwo mufande urimo bitewe nk'ukuntu mushona ndabona kwizera hano hepfo bose barabizi namwe turabizi se mabuja rero nabakoze ngemure kuri medi ngemwe hano mu Ruganda nabakoze ngemure kuri ufite dread n'amashaneti kasi na kopi hano sinarishana neza ati biza nituye kiwapi never ntabwo nabikwereka ndabikwereka kubera iki abarahamagaye kuri polisi ngo hano hari umuntu ucuruza kanje ucuruza urumogi ibiyobyabwenge aho muhagaze duhagaze hano kwa ibyo kujya kwa pisi iki nahise nkora n'iki nahise mfata moto ngaruka hano ku Ruganda hano kuri busheri ninjira mu kazi baraje baragukurikirana turashaka umuntu mwinshi aha ngaha atwereka ibintu yari atwaye aho yaranabijyanye bose niwe waje manager avuga ati uyu muntu ni uwanjye ni umukozi wanjye ibi bintu yari atwaye ni ibiryo ashyira abakozi Kimironko kuri medi ni ibiryo yashyira abakozi kuri medi ngibi
abapfunda bareba ati ngaho genda ntabwo yahise bitewe n'ukuntu akubonye yite kubyambonaga yahise yemera ati mwati kuko nari murenganyije n'ubundi agira akantu cyaka cyo gukubura aho ngaho aracyahari baranatuye akantu kiraka cyo kupa cyangwa se akantu kiraka cyo gutera indabo cyangwa se cy'amasuku akamenda nk'igendera ariko buriya hari ukuntu abarasta bafatwa muri sosiyete bitari byiza nyine wenda bakumva yuko ari umuntu uri mu nzira mbi uri mu biki ariko barasta nk'uko wabivuze ni urukundo ariko hari n'abarasta bitwara nabi nyine ugasanga ari nabo batanga izina ribi n'abandi bakangirikiramo ngo ni rasta ngo arura ahangaha ngo atamusanga ngo ni wanywera ahangaha ni warwanye ibi n'iki n'ibiki biriya ni Babyloni abantu babikora buriya babireke niba ufite na gahunda cyane kuba rasta ni ukubura umuntu ubundi rasta umusatsi we ugomba kumunyerera nta mucanga ntabwo yirwa yikorera gusa buri rasta mu kanya akone mu micanga hariya mu kanya akone mu mabuye hariya ariko rasta agomba gukora rasta agomba gukora ubundi rasta nyarasta ni umwana uvuga ati ngiye ndiyemeje umugore nguko ndi rasta koko kuri iki kintu n'amafaranga urayabona nose n'iki kintu w'umugabo wari uwe njye umugabo wanjye wakoraga akazi wari akazi ko mu rugo ariko ufite isuku uri kanya amazi amavuta ibiki byose wumvishe ntago rasta yangiye ko rasta kora ariko ugira isuku niyo ntego hari rasta ukora ariko ugasanga isuku wapi basanga ngo arapfume kwanda ko ngo barabibye ngo ni rasta wahibye kwanduza izina ry'abarasta hariya yarwanya hari agatelefone yagashikuje yagatwaye yakariye nine ngo ni rasta yego hari ukuntu turi rasta urukundo wawundi wambe urukundo yego abati mushaki we ni Babyloni we ni bakujyana ibyo urimo ntabyo uzi tubakebure kabisa abantu kujya hano kugomba kujya bakabati unakokore ura murasta ni umuntu witorera inyangamugayo nta muntu ahohotera ntaki ahorana isuku ameze neza nta niwe yajya gukora kari akazi yagakora ko yarangiza akazi akagira ate akagira isuku cyane niwe rasta cyane rero buriya hari ukuntu tuganira n'abantu bakuru kuko akenshi dusanga hari abana batureba n'abantu bakuru rimwe na rimwe buri ngirya mukuru ku myaka 55 buriya ntiwabura icyo ubwira urubyiruko ntabwo nakibura ntiwabura inama gira inama urubyiruko ruha inama rw'iyi minsi urabona uko rumeze urubyiruko rw'ubu ngubu nkubwire n'izandura basanga umwana n'ibisazi usanga umwana w'urubyiruko yagiye mu biyobyabwenge urumva yego amatabi urumogi urumva niwe wa mbere zirashinge bitera urumva bya kokayine urasanga niwe waraye mu muhanda inzoga zamumenaguye yaraye mu tubari biriya nanone ni fo man ntabwo ari byiza mubireke nta terambere ryabo ariko se rasta buriya waba rasta udafata ku mugongo w'ingona birashoboka ariko birashoboka use kuvuga ngo wenda Bob Marley cyangwa se Lucky Dube urumva Bob Marley we mu bihugu by'iwabo inzu ukora mu Afurika sibyo ariko buriya nubwo yarunywaga yaranabyemerewe kuko iwabo bo barabyemerewe muri Jamaica bikoresha nk'umuti se Jamaica ni muri Afurika oya ni ikirwa cyo muri ni hehe ntabwo ari muri Afurika ntabwo ari muri Afurika usi yuko naho ariko niba ariho yavukiye niho yavukiye Afurika y'Epfo kwa Mandela siwe yavukiye Bob Marley yavukiye Jamaica ariko Lucky Dube ku ishuri birirwa kubitwa mwarimu amukunda kugeza aho yagize akafata n'amabuye akavamo arwana na teacher we urumva kugeza aho yagiye agitangira agiye kuragira ihene zamara kujya ku kiriya cyatsi z'igitamiye akabona ihene iragurutse iraririmbira irahebebye uwo ni Lucky Dube niyo nkuru umwana arishobora nibyo se niko byabaye urumva nawe urabizi
iyo nkuru no bwa mbere ntase isikome ntabwo yavugaga inyagazi ntabwo yavugaga ajya ko nabona zikurukiye mu birere abona zikurukiye mu birere mujama bate kya kintu ziriyeho nanjye kaze nuko nawe yafashe nuko yafashe nyine cyangwa se yagiye aragica aragikaraga ku zuba amaze kugikira ku zuba asomye umwotsi umwana aramenagure icyatsi n'idanje oya ntabwo ari umugi kwaturutse burya ntabwo rwaturutse urumogi yumva neza ko wese bagiye mu binya n'ihene zagize akajya abona inyenyeri zirujya zitambaga akabona ijoro kujya rigenda ndagaza icyatsi yagize agikwiza isi agikwiza isi yose ati kintu nta wakibura ubwo niwe wacyemerewe icyo gihe uri mu kazana hano muri stade harya yigeze azinuka yaraje mu mahoro yaraje harageze wari urimo mu mujyi nari nurimo icyo gihe nanjye nagiyeyo yes cyo gihe noneho wari uri rasta wa danje ageze kuri porotari baramusakara bagura ikintu ageze noneho muri stade ibyuma byakubise muziki basanga neza imiro yose ihitibura basanga ibyuma bye ntabwo byahagarara muri make umuriro ni muke kucya amadede amanitse kucya babona kuyamiruza babona ateretse abandi bajyamba bose kuri stage aho ngaho abandi bajyamba bose natwe turabitwika ndagasingiye abo ngabo babura uriya mutipe yarayatwaye mu nda se yarabishyize kandi bamusatse bararubura byarangiye acuranze se yaracuranze ko noneho ibikoresho byo basanze bidashobokana n'imiro y'inaha ngaha ubwo byari birenze mbega biremereye tugenda ko kuri uyu mwana ariko ngo amahoro yarayatwise da icyo gihe ufite ibyishimo bimeze bitugo icyo gihe ntabi kabisa ariko kuba mubabaga nyine ukabona yari we koko cyane yari umugabo ndakasa uri umuntu w'umugabo yari umujama neza uri umuntu w'umugabo tugushimire cyane bamwita Pangarasi Bobe Marie mwana Pangarasi yababaje benshi mana umusatsi wawe ubonye bajya bajyana umusatsi ago Pangara uzi ko direde zakubera ntabwo zambera serious ntabwo zambera gaske ntabwo zambera ndagaske ahubwo zikugana ko nawe uhanagura wose bakanyita amakangu utazigira amakangu uzi impamvu njye mfite n'agasatsi keza mani uzi impamvu byavamo se karaforumye gutya karaforumye wowe direde wazizaga kubise kanta abakobwa barahagarara barahagarara neza babakagura bati makanga ari hehe baba gushaka baba banshaka mani ku myaka 55 urakwishima n'ikindi mwana 55 imyaka ariko mbona gutya ngira urukundo ntamushaka kukira nabi suri rasta se ntamushaka ngira kituma ntarasi inanga bose ubona abakecuru abakobwa bose ni rasta cyane yes turagushimiye cyane ko waje hano tuganire twishimye kabisa ese nawe wishimye mwana no wasi ndagaske bavuga ngo no wasi iryo jambo ni ryakera shaho no wasi nta kibazo nta wasi nta wasi uzanagaruka nzagaruka tugomba kugutumira bwa kabiri ukagaruka ndiredi kabisa Ready. Pangarasi ready. Tubashimire cyane. Duterere peace abantu bari kuri ya. Naje banyita makangu nk'abandi umwana muri Afrika. Ari witwa Rastani Vadani vakonkizi no wasi zino problems come today Nairobi Naikuru. Done grand puissance papa sinyita Pakistan Israel. Chakile mondo changa papa sinyita Pakistan Israel. Ciao.